Rayon Sports si ikipe nto, si n'iy'ejo bundi. Ariko se kuki imyaka ishira igataha n'iyindi ikaza nta gikombe Rayon Sports itwara? Iyo APR igeze mu kibuga, abareba barahangayika, bati: "Uyu mukino ntabwo uri burangire vuba." Bikarangira koko Rayon Sports ibakoreye amahano, ikongera igatsindwa. Gutsinda APR byo byabaye nk'ibintu bidasanzwe, bamwe batabura kugereranya no guhuza Imana na Satani mu isi ngo bicarane hasi baganire. Mu gihe Rayon Sports igenda icika intege, APR ikomeza kwitwarira ibikombe. Ifite ubuyobozi buhamye, ifite umushinga uhoraho, ifite abakinnyi bateguwe neza. APR irakomeza kubaka ejo hazaza, naho Rayon Sports igakomeza kurindimuka igwa mu rwobo. Abafana ba Rayon Sports cyangwa se abareyo baracyafite urukundo rudasanzwe ku ikipe yabo, ariko agahinda gakomeje kubakindura, dore ko kamaze gushora n'imizi. Bariyakiriye, bamwe na bamwe baraniyahura. Baba barakakiriye, baba batarakakiriye, ariko nta muriyo wakwishima aka kanya ngo avuge ko ameze neza. Gutsindwa na APR byabaye ibintu bisanzwe, igikombe cyo cyabaye inzozi, bamwe bashobora kuba baranabyibagiwe. Gikundiro iracyari izina rinini, ariko izina namwe murabizi ntago ritsinda umukino. Muri 2019 havuzwe inkuru yateje impaka. Rayon Sports yagiye kureba umuganga gakondo uzwi ku izina ry'abapfumu, ni mu karere ka Kirehe. Uyu mupfumu ngo yitwaga Tasiyana. Bakimara kujya kureba Tasiyana aho ngaho i Kirehe, ngo yabemereye yuko Rayon Sports igiye kuzajya itsinda ibitego byinshi, ndetse yuko ngo itazongera gutsindwa na APR FC. Bivugwa ko ngo bagiranye amasezerano, Rayon Sports ngo yagombaga kubishyura amafaranga 98,000 by'amanyarwanda. Muri ako kanya uwo mupfumu ngo bahise bamwishyura amafaranga 450,000 by'amanyarwanda, hanyuma ngo bumvikana yuko ayari asigaye yagombaga kwishyurwa nyuma ya match yagombaga kubahuza na APR FC muri uwo mwaka. Uwo mupfumu Tasiyana ngo yabahaye isake, abaha n'inkokokazi, inkoko ebyiri nyine, ngo bagombaga kuzizana muri stade i Nyamirambo, ubu ngubu isigaye yitwa KPS, Kigali Pele Stadium. Izi sake, nk'uko amasezerano abivuga, ngo bagombaga kuzizana maze bakazicirayo. Bafashe urugendo baraza nk'uko byagombaga kubera kuri uwo mukino. Isake muri za nkoko ngo yarabacitse iraguruka, ariko indi ngo barayishe nk'uko amabwiriza bari bahawe abivuga. Iyo yagurutse barayibuze burundu. Gusa iyo match ya APR FC ndetse na Rayon Sports barayinganyije, ibintu byarakaje abareyo, bararakara cyane, bafata wa mupfumu Tasiyana ngo bamwita umubeshyi. Ntibigeze bamwishyura amafaranga asigaye, ndetse ntibigeze banasubirayo. None rero ngo guhera ubwo Rayon Sports ntiyongeye gutwara igikombe na kimwe, ahubwo yakomeje kugenda itsindwa na APR FC. Gutsinda APR byo byabaye amateka rwose asanzwe, guhora batsindwa. Iyo igikombe kimaze kukwanga imyaka ari myinshi, ntikiba kibikoze ku buntu. Agahinda karenda guturitsa abareyo. None ibibazo bikomeje kwibazwa ni ibi: ese koko Rayon Sports yaba yaragize ikibazo kirenze ikibuga? Rayon Sports yaba ikomeje kuzira imyiteguro mibi, cyangwa yaba ikomeje kugendera muri izo nzira koko? Waba ari umuvumo wa Tasiyana? APR itsinda kubera amahirwe cyangwa ni umushinga uhamye? Uko tubizi, ubundi nta muvumo utsinda igitego, ariko nta n'ikipe itsinda nanone itateguye. Abareyo bararira, APR igakomeza kwishima. Rayon Sports ifite abafana benshi, ariko APR kugeza ubu niyo ifite intsinzi nyinshi. Amarira ntatsinda umukino. Amaherezo hari abavuga ko Rayon Sports ikwiriye gusubira kureba Tasiyana akabakuraho uwo muvumo yabavumye, abandi bakavuga ko igikenewe ari ugukora ubuyobozi bukomeye muri Rayon Sports. buhamye, abakinnyi bafite inyota yo gutsinda n'ibindi bintu byiza muri Rayon Sport. Ikintu tuzi cyo ni uko byanze bikunze Rayon Sport ikeneye impinduka, atari imigenzo. Iyi si inkuru isanzwe, ni amarangamutima y'abafana, ni amateka ari kwandika, ni Rayon Sport iri gushaka kwisubiza icyubahiro cyayo. Reka dutegereze gato turebe ejo hazaza hakwivugira. Subscribe niba ukunze inkuru za siporo zisesenguye zica hano, like niba wumva iyi nkuru igukoze ku mutima, igitekerezo cyawe muri comment. Naho jye ndi Rafa Ifo, aho uri guhura n'amarangamutima. Murakoze, kugubwa neza.